Hanyuma Brian, dusanzwe tukumenyereye mu muziki, ariko uyu munsi twakubonye ku munsi wa Rayon Day, wabyakiriye ute noneho? Umva, ibintu ni sawa. Ntabwo njye nsanzwe amenyereye ibintu by'imipira cyane, ariko kuva uyu munsi kugeza igihe nazi ndi umureyo. Ni ubwa mbere umenye ikipe ya Rayon Sports cyangwa wari usanzwe uyizi ariko? Oya, nsanzwe nyizi, ariko kubera ukuntu ntamenyereye ibintu by'abakinnyi ntabwo najyaga mbijyamo cyane. Ariko ngeze hano mbona ukuntu abantu bishimye, reba ukuntu abaniga bambaye, mbona ni waneza kabisa. Ubu ngubu ugiye kujya ufana uwuhe mukinnyi? Ninde wakunze kurusha abandi? Ah, ifite nimero 10, niba ari ngo One Energy, iyi ngiyi One Energy number 10. Ubu nabaye umureyo kabaye. Nizere ko tugiye kujya kukubona ku kibuga noneho. Ni ukuri, buri gihe ukoreye izajya ikina uzajya umbona buri munsi, buri munsi hatavuyemo ikintu na kimwe. Nzajya nza gufana, nubwo nyine ntazi ibyo mfana ibyo ari byo, ariko nzajya kuza nsare nyine. Ubutumwa buhe bumwe waha abareyo noneho? Abareyo, mukomeze urwo rukundo rwanyu, ntibikazajya birangirira ahangaha ku kibuga, bijye binakomeza n'ahandi. Mugume mukundana, mugaragaza urukundo urwo mugaragaza hano kuri stade, murugaragaze no hanze. Asante sana.